kurutisha umutima we imbere y'Imana. Haleluya. Ageza ku murongo wa gatatu arimo niba ubutumwa bwiza twahawe, ubutumwa bwiza ari wo muco w'abari mu isi, niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe, butwikiririwe abarimbuka. Kane, ari bo batizera ab'Imana y'iki gihe, yo gukunda impiya, ab'Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo uragarutse ka kugira ngo umucyo w'ubutumwa bw'ubwiza bwa Kristo ari we shusho y'Imana utagira gute utabatabike. Ariko bayanga Bakorinto, kuko tutabwiriza abantu ibyacu ahubwo tubabwira ibya Kristo Yesu, ko ari we mwami. Abanyumvise amena, ko ari we mwami wa Kristo, ari we mwami. Natwe twebwe aba bayobozi natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu. Hanyuma rero nibwo yahise agaragaza rero ubwo bugaragu bwacu aho bushingiye. Ni impamvu z'uko umucyo watuviri aravuga ngo Imana yatanze itegeko kugira ngo umucyo uve uturutse mu mwijima. Ashimwe Yesu, ashimwe. Aravuga ngo niyo yaviriye mu mitima yacu imurikishije ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu. Umuntu wese waviriwe umucyo, ikindi kintu Imana imuziho ni umunyabwenge. Nubwo igifaransa atakimenya, nubwo icyongereza atakivuga, nta siyanse n'imwe azi, ariko niba yaraviriwe n'umucyo w'itangaza ari we nyagasani Kristo Yesu, akaba yaramuviriye, nashaka abagenda ikirenge kimwe kireba hariya, ikindi kireba hariya, abe yambaye n'ibitamishe, ariko yaraviriwe n'umucyo w'itangaza mu banyabwenge nawe arimo. Amen. Bibiliya yasobanuye icyo bita ubwenge, yo 28:28 yavuze ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kugira gute kujijuka. Donke ntushaka uba warize uba uri ku rwego rungana gute, ariko niba utaramenya Yesu uramenya ubwenge. Kubera iki? Kumurikirwa n'umucyo w'itangaza nibyo byonyine bituma umuntu ahinduka umunyabwenge imbere y'Imana n'abantu. Pawulo ageza mu murongo wa karindwi aravuga ngo natwe twebwe natwe dufite ubwo butunzi mu nzabya z'iki barakorera, mu nzabya z'ibumva turabwiriza, ariko tugura mitiweli kugira ngo urwabya rw'Imana rwikubita hasi rukameneka tujya kwa makanika muganga banza sanasa. Ni urwabya rw'iki? Bamwe bafite urw'inzobe, abandi dufite urw'igikara, ariko ikimena urw'igikara kimena n'urw'inzobe ntihazagire ukwirata. Bamwe bafite urufite amatayi, abandi ntibagira amaraso nkanjye, ariko nibitonde bose iyo malariya ibafashe irabategereza. Kubera iki? Ni urwabya rw'iki? Kubera iki Imana yafashe urwo rwabya, kubera iki Imana yafashe urwo butunzi ikabushyira mu rwabya rw'ibumba, ngo ni ukugira ngo imbaraga zibe zisumba byose yemeye gutanga Yesu ngo abambwe, ikemera kumuduha ngo atuvire nk'umucyo. Amen. Kugira ngo atuvire nk'umucyo ikemera kumutanga ngo imbaraga zisumba byose ngo ni zibize Imana bidaturutse kuri twebwe afite ubutunzi mu nzabya z'ibumba. Umva ibintu bikomeye yavuze Pawulo, ndabikunda cyane, ku murongo w'8:9. Pawulo yavuze iki? Twebwe abafite ubwiza bw'Imana, abamurikiwe n'umucyo bakamenya ubwiza bw'Imana, yaravuze ku murongo w'8, yavuze ngo dufite amakuba impande zose, ariko nitugeza gute? Nidukunga umutima. Aha, haleluya. Tugeza gute? Dufite amakuba impande zose, ariko nitugeza gute? Nidukunga umutima. Kandi twebwe abaviriwe n'umucyo turashobewe, ariko nitugize gute? Nitwihebye. Abanyumvise amen. Ikindi cya gatatu, twebwe abaviriwe n'umucyo turarenganywa, wo ni umurongo w'9, ariko nitugira gute? Niduhanwa. Umva, mu isi turaharenganira, ariko ijuru ryatanze Yesu ntiriduterana. Yesu wabambwe. Amen. Iri juru ryatanze Yesu mu mibabaro yacu ituba hafi,
kuberiki abo nabaviriwe n'umucyo w'itangazo ko mutangize ageza ku murongo w'icumi no w'icyenda pe ariko ngo dukubitwa hasi iteka ariko ntitugira gute ntidutsindwa ariko mana yanjye we kuberiki tudatsindwa ku icumi yaravuze ngo tugenda n'iteka umva n'importe où aho turi hose tugenda n'iteka mu mubiri urupfu rwande rwa yesu ayiwe mana aleluya uru rupfu tugenda na rutumara iki umwanditsi wa Hebureyi yabisobanuye neza mu gice cya kabiri umurongo mu gice cya kabiri umurongo cumi na kane yaravuze ngo nuko mwuka abana bahuza umubiri n'amaraso ariko nawe mbona yesu uwo muco watubiriye nawe yemeye guhuza icyo nabo ngo abone uko ahinduza ubusa urupfu rwe ufite ubutware bw'urupfu ari we satani toke abaviriwe n'umucyo yesu ntiyerekeyeho yafashe amaraso ye ayavanga n'ayabo afata umubiri we awuvanga n'uwabo kubera iki kugira ngo urupfu yapfiriye bene nkabo hajyeho powa ku mbaraga z'urupfu rwa satani abanyumvise hari ibintu twajyaga twiga sinzi niba ntange mwarabyize mu mategeko y'igenamajwi bakavuga ngo u ihinduka wa iyo iri imbere y'iki murabyutse yewe maze igihe kinini mvuye mu ishuri kuko navuye mu ishuri muri 2006 nibwo navuye mu ishuri hari ibyo mba ntakibona noneho hari n'iri tegeko ryavuga ngo sinibuke inyuguti ngo yaburizwagamo nayibagiwe nayishatse umutwe ariko ndatekereza ibikomeye ngo iyi iburizwamo iyi iri imbere y'iki aha iryo ryo nashakaga rero wumva icyo bivuze rero abamurikiye haleluya abaturi kumwe haleluya icyo bivuze wumva icyo bivuze ubutwari ariko mwana kandi ayiwe mwana haleluya shyiraho iyi mikoro umva icyo bivuze biravuga ngo ubutware bw'urupfu rwa satani buburizwamo iyo muri imbere y'urupfu rwa yesu itegeko mwaryumvise abanyumvise amen aho ni ku baviriwe n'umucyo aha ni yesu yavanze amaraso ye akayavanga n'ayabo haleluya barokore haleluya pawulo yavuze iki abagalatiya 6:14 yavuze ngo jyeweho sinkirata ikindi keretse umusaraba wa kirisito watumye ko iby'isi mbibona nk'ibibambwe nabyo bikagira gute bikambona vuba barabanje nabwo bugize gute burabanje ku mpamvu z'uwaviriye ariko mpamvu ashime kirisito yesu barokore amen nibutse ijambo yavuze ko hariho nk'iki mu murongo wa 16 yesu yavuze ijambo rikaze yaravuze ngo mfite n'izindi ntama zitari muri runo rugo aha ngo nkwiriye ashatwa ngomba nkwiriye kujya kuzishaka kugira ngo nazo zize zumve ijwi ryanjye ku murongo wa 3 yavuze iki yaravuze ngo intama zanjye ndazizi nazo zigize gute ziranze hanyuma zize ijwi ryanjye nanjye nzihamagara hehe mu mazi bivuga ngo iyo amaze guhamagara izo zose azica imbere akazahura yasaga 45:10 15 yavuze iki yabwiye kuro ngo nzakujya imbere ahatagize gute aharinganiye ngenehe haringanize hanyuma
abona abaviriwe n'umucyo c'est pas n'importe qui it's not everyone ntabwo ari buri wese ntibakajya bimanyabakajya babushikongoshira mu kigali ni abaviriwe n'umucyo icyatumye imana ibwira kuro gutyo ni uko yari arekuye ubwoko bwayo buvuye mu munyage bwerekeye iwabo byavugaga iki byavugaga abavanywe mu bubata bwa satani berekera mu mucyo w'itangaza nicyo cyatumye kuva 14 Yesu ngo inkingi y'umuriro ngo yahagaze hagati y'abanyegiputa n'abisirayeli ngo bari abanyegiputa ngo ibabere umwijima ngo hanyuma abisirayeli ibahindukira umucyo ye aleluya mwakwemeye mwakwemeye mwabarokora ashimye Yesu uyu mucyo ukabavira bundi bushya mwambabariye ndabahendeheza no ndabinginze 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 bishya mwakwemeye uyu mucyo ukabavira bundi bushya mukakira ubutunzi bukomeye bwo kumenya ubwiza bw'imana umva ku murongo wa 11 mu bakora intara twasomye uko paul yavuze yaravuze ngo kuko twebwe abazima dutamba iteka ngo dupfe baduhora kristo ngo kugira ngo ubugingo bwe bugaragarire mu mibiri yacu izapfa dusome verse yabwiye abayuda n'abakorinto ariko ngo nukorero muri mwebwe abakorinto ubugingo nibwo bakoreramo ahindukira intumwa arangwa ariko muri twebwe urupfu nirwo rudukoreramo ageza kuri 13 arangwa ariko natwe twebwe abakorerwa muntu ariko natwe turizeye dufite umutima wizeye uvugwa mu byanditswe ngo ndizeye nicyo gituma mvuga ahita avuga ngo natwe turizeye nicyo gituma tuvuga ibi twizeye ni ibiki 14 yaravuze ngo tuzi ko iyazuye Yesu mwamara buri biganza Yesu iyageza gutabarokore iyazuye Yesu izatuzurana nawe ntabwo izarekeraho kandi izatwishyirana nawe ageza ku 15 aravuga ngo ibyo byose bibaho ku bugari kugira ngo uko ubuntu bw'imana burushaho gusaga aba ari na kishimwe rya benshi rigira gute risa bw'imana yacu igiye gute ihimba 13 arango nicyo gituma dukomera umutima nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza ariko umuntu wa hehe wimbe ahora bamushuka kugeza gute uko buke ngo nubwo kubabazwa kwacu twebwe abaviriwe n'umucyo nubwo kubabazwa kwacu biki wayi wayi kwa kanya kanone biyongeranya arango kuturemera ubwiza bw'iteka bukomeye abantu bise amen twebwe abaviriwe n'umucyo kuri 18 aravuga ngo ntitukireba kubigiza gute kubiboneka kuko ayiwe data ahubwo tureba kubitagiza gute kubitaboneka kubera iki ibiboneka n'iby'igihe gito ariko ma aleluya ibitaboneka bikaba iby'iteka cyose gatanu rimwe igice cya gatanu rimwe ariko ngo tuzi ko niba inzu y'ingando yacu yo mu isi izasengwa dufite inyubako abantu baviriwe n'umucyo etaje tuzibone twe kutazibona dufite inyubako ko mutanyumvise ashimwe Yesu mwambabariye mukemera umucyo mukavira muri mwewe mukakira ubutunzi bukomeye bwo kutarebera imana mu biboneka mukayirebera mu bitaboneka ashimwe ashimwe Yesu mwamushimbise mukemera ubutunzi ni ubutunzi bukomeye paul yabuvuzeho mu rwandiko yandikiye abafilipi mu gice cya gatatu yatangiye ku murongo wa mbere abwira abafilipi arabwira ngo nuko rero bene data mwishimire mu mwami yesu arabwira ngo kandi niba mujye bavuga yesu mujye mwumva umucyo yesu niwe mucyo ariko bari yavuze mwishimire mu mwami yesu arimo ngo kubandikira ibyo nigeze kubandikira ubundi ntibindambira
kuko nange bafitiye akamaro. Kabiri aragamba mwirinde zambwa. Zimwe zikore ku butumwa bwiza zicara zibikore ziba amabuye zibateza haleluya magana ibyatsi mirongo ine n'urusu. Mwirinde zambwa zivuga ngo ibyo kubabarirwa ngo twarabyarangiye ngo nta cyaha kibaho barabashuka. Kubera iki Pawulo yakoresheje iyi terime imbwa? Yari ari muri gereza i Roma yumva ko i Filipi ubutumwa yahavuze haje abandi bavuga urusanye n'uko yaba bigishije, arabwira ngo mwirinde izo mbwa. Ariko ngo mwirinde za mbwa, mwirinde n'inkozi z'ibibi, mwirinde n'abakeba gukeba kubi, kuko twebwe kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza, turi abakebwe gukebwa kwiza. Umva rero, umva ikimenyetso cyerekana ko twakebwe gukebwa kwiza, ariko ngo tukiringira Kristo Yesu. Ashimwe, tukiringira Kristo Yesu, ntitwiringire iby'umubiri. Ariko ngo nubwo njyeweho, ni Pawulo wivugaga, nubwo njyeweho nabasha kubyiringira. Ageze ku murongo wa kane ariko ngo niba hari undi wese wibwira ko afite impamvu yamutera kwiringira iby'umubiri, ariko ngo njyeweho namurusha. Avuga ibintu birindwi bigaragaza ukuntu yamurusha. Yabivuze ku murongo wa gatanu w'agatandatu icyambe. Yavuze iki? Yaravuze ngo nakebwe ku munsi wa munani. Kimwe, icya kabiri, ndi uwo mu bwoko bw'Abisirayeli. Si icya kabiri, icya gatatu, ndi uwo mu muryango wa Benyamini. Ni bingahe? Bitatu. Icya kane, ndi umuheburayo w'abaheburayo. Icyo si icya kane. Icya gatanu, ndi umufarisayo ku by'amategeko. Icyo si icya gatanu. Icya gatandatu, kubyishaka ku murongo wa gatandatu, kubyishaka narenganyaga itorero. Icya karindwi, ku byo gukiranuka kuzanwa n'amategeko, ariko ngo nari inyangamugayo. Ageze ku murongo wa karindwi ariko ngo nyamara ibyari indamu yanjye. Aha, haleluya, nyamara ibyari indamu yanjye, nabitekereje ko ari igihombo ndetse n'ibintu byose nabitekereje ko ari igihombo, kubwo kubona ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya, umva bwa butunzi twavuze, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Aragira ngo kubw'uwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari iki, ari amase ngo ndonke Kristo. Kandi ngo mboneke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite gukiranuka kuzanwa no kwizera Kristo Yesu, ariko gukiranuka kuva ku Mana. Aravuga ngo kugira ngo menye imibabaro ye, kugira ngo mumenye menye n'imibabaro ye no kuzuka kwe n'imbaraga zo kuzuka kwe no kujya nshushanywa n'imibabaro. Aravuga ngo ahari nzagera ku muzuko w'abapfuye. Aravuga ngo si uko maze guhabwa, iyo ni cumi na kabiri, cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ariko ngo ahubwo ndategereza ndashaka gusingira. Icyo Kristo yagize gute? Yamfati abanyumvise amen. Ndashaka gusingira. Icyo Kristo yagize gute? Yamfati ariko ngo bene data si uko maze guhabwa, cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, aravuga ngo ahubwo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiribe, ariko ngo ndamaranira kugera aho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano z'Imana zibonerwa mu guhamagarwa kw'Imana kubonerwa muri Kristo Yesu. Cumi na karindwi, ibindi byo ariko ngo bene data nimugere ikirenge mu cyanjye muhuje imitima, mwite ku bafite za ngeso zacu izo mudufite n'icyitegererezo. Ariko ngo kuko hari benshi bagenda ukuntu abo nabo mwijima, mubumve neza, kuko hari benshi bagenda ukuntu abo nababwiye kenshi, ariko ngo n'ubu ndababwira ndira icya mbere, Imana yabo ni inda. Ntabyo bisa n'umwijima, abo mwijima mva, Imana yabo ni inda, bahoza amaso imitima yabo kubi
kavuzwa no kunyana kunyana ni ariko ngo naho twembeho iwacu ni bwiza abantu bose baviriwe n'umucyo bafite ubutunzi bwo kumenya ubwiza bw'Imana iwacu ni hehe mwijuru niho dutegereje umukiza ko azagira gute aza ariwe mwami Yesu Kristo uzahindura iyi mibiri irwara igakonja ikenera kwambara igakenera toilette uzahindura iyi mibiri yo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigaranuriraho byose umuntu utaravirwa n'umucyo uri umukene nturi ubutunzi abaviriwe n'umucyo twabonye ubutunzi ubuhe kumenya ubwiza bw'Imana ni ubutunzi yiba amabanki yari abizi yadushyiriraho konti natwe tukajya tubitsa ni uko batabona uko babika ntabwo ibi bicika nta kofure foru wabona ibibika ibi ntibibika ari mbese hari imana ibishatse yabishyiriraho uburyo bwo kubika ariko yari nabushyizeho kandi ndabyibutse yabushyizeho tubika bubikwa ahantu mu mutima ahantu ingese n'inyenzi zitagira abanyumvise amen ndashaka kubabwira akaga k'abantu batarakira umucyo bagendana urubanza rukase imana yarabakatiye bagendana urubanza urwabo rurakase mbese nta bintu byo kujya kuri rurakase namujya ngo ndabeshye dusome Yohana gatatu duhere ku murongo wa 17 dusoreze ku wa 21 aba ariho nsoreza hanyuma dusenge mwumve ukuntu abantu bakiri mu mwijima bakatiye abantu bakiri mu mwijima barakatiye nkamoresha ngira kugira ngo mutagira ngo nibyo ntibye Yohana gatatu ubutumwa bwiza nyine ku bwanditswe ku n'abantu gatatu duhere ku murongo wa 17 bibiri aba ngo kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe 18 umwizera ntacirwa ho iteka namwe niko bivuga umwizera ntagira gute ntacirwa ho iteka utamwizera mba rero uwamwizeye n'uri mu mucyo utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'imana w'ikinege 19 uko gucirwa ho iteka nuko umucyo waje mu isi abantu bagakunda umwijima kuburutisha umucyo babitewe n'uko ibyo bakora ari bibi kuko umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo kandi ntaza mu mucyo ngo ibyo akora bitamenyekana ariko ukora iby'ukuri niwe uza mu mucyo ngo ibyo akora bigaragare ko byakorewe mu Mana umuntu wese utarakira uyu mucyo witwa Kristo Yesu umenye ko wamaze gucirwaho iteka ariko haracyari amahirwe Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi uyu munsi uramutse wemeye ugatera umwijima umugongo ukinjira mu mucyo umucyo wakuvira nawe ukaba umutunzi ukababarwa mu bana b'Imana abanyumvise amen aho haleluya pa Kristo haleluya mwanyumvise neza niba ukiri mu mwijima niba tuvuga mwijima ni ukuvuga iki niba ukiri mu bya ukaba utari wacu none ushaka uzabura umuhanga muri warahuye uracyari mu mwijima isaha ku isaha ushobora guca mu mwijima yaza kukureba ugapfa amasura atarangiye akapfangiza gupfa mvuga niki si ukuva mu mubiri ukajya ugenda nk'utize kandi nyamara wari mfite icyo gukwiriye ni igiki ni ukuva mu mwijima ukajya mu cyo bitangaza Yesu ashimwe cyane umva umwana waviriwe n'umucyo ukomeye yavuze uyu mwana waririmbye indirimbo ya 74
uyu wavuze ngo nge mfite umukiza, ujye ugira gute? Ujye umvugira ku Mana. Abo tukira uko mwe, amen. Uyu ni umwana w'umuhungu wari ufite papa we w'umukristo, ariko akagira nyina w'umupagani udakijijwe, akagira na mushiki we w'umupagani. Uyu mushiki we na nyina bagira ngo bagiye gutoteza umwana kuko ari umukristo, papa we nk'umuntu bahuje inzira yo gukizwa akitambika. Nasinziriye, ngiye gusoza. Yohana agiye gusoza, arangije abigenza gute? Umwana aza kugira ibyago, papa we arapfa. Murugo harabasigaye bakimara gushingura, nyina na mushiki we bihutira kumuhamagara mu nteko, barabanza baramushinyagurira, barabwira ngo ninde uzongera kukuvugira, ninde uzongera kukudukiza uko kirora gusa? Ninde? Yesu yaravuze ngo nimubona bibayobeye muzubura amaso ya murebe mu ijuru. Pawulo yandikira Timoteyo mu rwandiko rwa mbere 4:8 yaravuze ngo kuko kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri bike, ariko kwitoza kubaha Imana kugira umumaro muri byinshi, kuko gufite isezerano ry'ubugingo irya none ndetse n'iry'igihe kizaza. Umwana yubura amaso ayarenza mushiki we, ayarenza nyina, ayarenza na se wapfuye, areba mu ijuru, arabwira ngo nubwo data adahari wamvugiraga, ariko aka kanya ubu tuvuga muri aya makuba jyewe mfite umukiza, ntabwo mvugira imbere yanyu, ajya mvugira ku Mana. Ariko ngo yemwe ni inshuti itagira gute idahana, ryari na ryari? Nyina ngo yari umugome, ngo aramubwira ngo kubera ibyo ukomeje kuvuga mu gihe cyo gutanga imitungo mu mitungo ya so, wowe ntacyo nta na kibanza. Umwana yibuka ko Yesu yavuze Yohana 14 ngo ntimuhagarike imitima ya kwayeza mwa mwizere Imana, nanjye mugire mute munyize. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi. Abanyumvise amen? Ariko ngo yaba yatahari ngo ngize gute? Babibabwije. Abanyumvise aleluya? Umwana yibuka ko nta nziba hitendetse mu kirere, zose ziba zubatse mu kibanza. Ahita ashyira igitero cya kabiri, arabwira ngo abandi muzabaha, jyewe nahawe ikibanza na data wo mu ijuru. Ntabwo yakimpaye mu mujyi wa Huye, oya, yakimpaye mu rugo rwe rwera. Icyo mutazi azangeza cyo ngo tubane iteka shamba nawe. Mushiki we ngo ni elle était très méchante, mwiri umugome n'icyaha. Yinjira mu cyumba azana agashati umwana akundaga kwambara, fata ikibindi aracyaha aragatwika karaca, umwana abonye agatukombeye ashyiraho icya gatatu, urabona ngo nubwo utwitse jewe nzahabwa undi mwambaro mwiza wera cyane. Twebwe abacunguwe, twebwe abaviriwe n'umucyo, yagize gute? Yatubiki ariko njya ngira amatsiko nkagira gute? Nawe wifuza mugende, ariko icyama ngasanga nawe uzawambara ubwo. Ashyiraho inyikirizo, arabwira ati burya mu nkubita, ariko njya ninginga Imana, njya ninginga Imana, mwibahishurire mumwakire namwe. Nyina aravuga ati nari nzi ko so napfa uzatugarukira, none wowe waza kutugarukira ukomeje kuvuga umukiza wawe, iki hano nuko uhereye none nta mahoro uzongera kubona. Umwana yibuka ko Yesu yavuze Yohana 14:27, Yesu yavuze iki? Yaravuze ngo mbahaye amahoro yanjye, kandi amahoro yanjye ngize gute? Nayabasigiye. Igikomeye simbaha nk'uko ab'isi bagize gute? Ata imitima yanyu ntigire gute? Ni aya n'aya baviriwe n'umucyo. Ahiga mana, umwana yagira ngo kuri ubu ubwo aka kanya njangira amahoro nyahawe nanjye na Yesu umukiza wanjye, kandi